unité spéciale yitwa CRAP. N'ubu ngubu murabizi ko FDLR iracyafite iyi unité spéciale yitwa CRAP. Abangaba nibo bajyanye n'abafaransa na bamwe mu basirikare b'abafaransa ku kibuga cy'indege kujya gusaka, basaka ibintu byose, ibimenyetso byose byari bihari, barabikusanya, barabitwara. Nta muntu uzi aho babitwaye kuko kuva icyo gihe ntabwo ibi bimenyetso byongeye kugaragara kugira ngo bimenyekane koko ninde wishe Habyarimana, ninde warashe indege ya Habyarimana. Umwanzuro ko hagiye kubaho kudeta, kandi kudeta ntiyari gushoboka Uwiringiyimana Agathe agihari, niwe wari minisitiri w'intebe, kimwe na perezida w'urukiko rw'ikirenga ahari, kuko aba bantu babiri nibo bari gufata ubutegetsi bakabushyira mu maboko yabo kugira ngo basubize ibintu mu buryo. Niyo mpamvu iyi ndege imaze kuraswa, ako kanya bahise bajya gutera ku rugo rwa Uwiringiyimana Agathe, baramwica ndetse babica na perezida w'urukiko rw'ikirenga yararimo. Noneho iyi komite de crise niyo yaje gufata n'urukiko rw'ikirenga. Hanyuma iyi mpanuka imaze kuba, komite de crise rero ni inama iterana iyo habaye ikibazo kugira ngo yige uburyo ibintu biri bukorwe. Ni ukuvuga mu by'ukuri hano ukurikije uko byari bimeze, bari biteguye neza ko indege ya Habyarimana byanze bikunze iri buraswe. Habayeho inama, iyi nama nubwo uyu Aloys atarahari ariko yarayirimo kuko yavuganaga n'abayirimo, n'umwungirije nawe yararimo mu gisirikare. Amasaha abiri mbere y'uko indege iraswa, uyu Aloys Ntiwiragabo yarari kuparticipa muri komite de crise. Ni ukuvuga amasaha abiri y'uko indege iraswe habanje kubaho inama. Iyi nama yari komite de crise. Ku itariki 6 juste bahise bahindura fréquence za radio zose. Fréquence za radio ni ibi byombo abasirikare bakoresha kugira ngo abasirikare bo hasi n'abandi bantu badashobora kumva ibiri kuvugirwa kuri radio, kuko umuntu wese wagombaga guhamagara cyangwa kugira icyo avuga yagombaga kuvuga bikabanza bigaca kuri etat major, kandi umuntu wari ushinzwe kwakira aya makuru yose akayayungurura, uyu muntu n'ubundi niwe wari wungirije uyu Aloys kuyobora uyu mutwe wa GD cyangwa G2. Nkuko nababwiye akaba yari ishami ry'ubutasi mu gisirikare. Shuti bakunze wa Rwanda News 24, ikaze mu kiganiro cyacu uko biri. Ikiganiro cyacu uko biri tugiye kugaruka ku makuru atugezeho nonaha. Aya na makuru y'ubushakashatsi yakozwe n'ikinyamakuru cyitwa African Facts, gikorwa ubushakashatsi bwakozwe n'umunyamakuru witwa Theo Englebert. Theo Englebert yagaragaje ko umuntu wari wihishe inyuma y'iraswa ry'indege yaguyemo perezida w'u Rwanda ndetse n'u Burundi, bwana Juvenal Habyarimana na mugenzi we Ntaryamira w'i Burundi, ko yari yateguwe n'uyu mugabo witwa Aloys Ntiwiragabo. Niyo wari wateguye iki gikorwa cyaguyemo abaperezida bombi. Hanyuma iki gikorwa kikaba cyarakurikiwe na jenoside yishe abatutsi hafi barenga miliyoni. Nkuko mubizi mu 1994 itariki 6 z'ukwezi kwa kane nibwo indege yari itwaye abaperezida, arimo perezida w'u Rwanda Juvenal Habyarimana ndetse na perezida w'i Burundi Ntaryamira, yari iturutse Arusha muri Tanzania, aho bari bagiye mu biganiro byagombaga guhuza
impande zombi, n'uruhande rwa RPF inkotanyi ndetse n'uruhande rwa guverinoma yariho icyo gihe mu Rwanda. Iyo ndege yaje kuraswa mu masaha ya 2:30, iraswa hakoreshejwe misile ebyiri. Misile imwe niyo yaje kuyifata, hanyuma indege irashwanyuka, hapfiramo abaperezida babiri nk'uko nari maze kubigarukaho, arimo Juvenal Habyarimana ndetse na Ntaryamira w'i Burundi, ndetse hapfiramo n'uwari chef d'état major icyo gihe witwaga Nsabimana, Colonel Nsabimana, wari uzwi ku izina rya Castar, ndetse n'indi delegation nini yaba ku ruhande rw'u Rwanda ndetse no ku ruhande rw'i Burundi, kuko bose bari baje mu ndege imwe ya Falcon yari isanzwe itwara Perezida Habyarimana. Muri iryo joro ryo ku itariki 6 ubwo inama yarateranye, inama iterana yemeza ko kudeta hagiye kubaho kudeta, ko hagiye kubaho kudeta kugira ngo ubutegetsi busubire mu maboko ya gisirikare, abari bo ba controla ibiri kubera mu Rwanda, kuko icyo gihe wari ministre w'intebe Agatha Uwiringiyimana yishwe icyo gihe, ndetse n'uwari perezida w'urukiko rw'ikirenga nawe aricwa. Abo bantu babiri nibo bari bafite ubushobozi bwo gusimbura uwari perezida icyo gihe kugira ngo ubutegetsi bukomeze. Uyu Aloise rero twavugaga icyo gihe ntabwo yari ari mu Rwanda. Uyu Aloise Ntiwiragabo ntabwo yari ari mu Rwanda, yari ari muri Cameroon. Muri Cameroon hari hateraniye inama, muri Cameroon hari hateraniye inama. Iyo nama yari yayigiyemo, yari inama ya ONU yari yayigiyemo ku itariki 5, kuko iyo nama yagomba kuba ku itariki 6 no ku itariki 7. Igitangaje, mbere y'uko iyo nama itangira, iminota 30 mbere y'uko inama itangira, n'uwari ministre w'ingabo nawe yasanzeyo uyu Aloise twavugaga Ntiwirigabo. Uyu Aloise Ntiwirigabo ni wari ukuriye umutwe witwaga GD, cyangwa wari umutwe w'ubutasi, niyo wari ukuriye. Hanyuma nkuko nababwiraga, nawe yahise amusangayo ministre w'ingabo. Ukibaza impamvu ministre w'umugabo yamusanzeyo, kandi mu by'ukuri ntabwo byari ngombwa ko amusangayo. Iyi nama yitwaga yari ya ONU, umuryango w'ubumwe bw'indani witwa UNSAC, niyo yari yagiyemo. Hanyuma amakuru agera kuri African Fact, cyangwa ku bushakashatsi umugabo Theo Englebert yakoze, bivugwa ko delegation Cameroon, kuko bari muri Cameroon, delegation ya Cameroon hashize umwanya bimaze kuba mu Rwanda nka nyuma y'iminota 30, ngo basanze aba bagabo babiri, yaba uyu Aloise ndetse n'uwari ministre w'ingabo, bababwira ko indege ya Habyarimana imaze gukora impanuka, bamaze kwirasa. Ubona aba bagabo nta kintu bibabwiye, kuko bari bazi ibiri kubera mu Rwanda, kuko ngo kuva ku kanya bahise bajya kuri telefone, nibongera kuva kuri telefone bari gukominika n'abantu bari mu Rwanda, mu Rwanda. Uko rero ibintu byagenze, kuko ni ibintu byari byarateguwe mbere yaho, iminsi 2 mbere, bivugwa ko yari amaze no gutegura, yaramaze guha amabwiriza abantu bashinzwe itumanaho mu gisirikare zo guhindura frequency, kuko hanyuma mu gitondo cyo ku itariki 7 yatanze itegeko yuko hajya gufatwa abasirikare 10 barindaga
Uwiringiyimana Agathe, abana abasirikare b'Ababirigi bari bari muri minuari barafatwa bajyanwa ahantu aho ngaho bajyanwe mu kigo cya gisirikare, aho ngaho mu kigo cya gisirikare na niho babiciye bose. Ntabwo abangaba bapfuye bari kurasana n'abasirikare bashaka kwica Uwiringiyimana Agathe, ahubwo baje kubatwara nyuma, kuko mu gikorwa cyo kwica Uwiringiyimana Agathe hapfuyemo abasirikare 2 gusa, abandi barabafashe bajya kubafungira mu kigo cya gisirikare bahita babica kandi ubu bwicanyi ngo bwari bwarateguwe iminsi 2 mbere yuko iki gikorwa cyo guhanura indege kiba. Ni ukuvuga bari barateguye ibintu byose n'uburyo bizagenda kugira ngo igisirikare gifate ubutegetsi, noneho kizashireho abayobozi gishaka ko bari bo bategeka, kuko deje urumva hari harapanzwe jenoside mu gihe kirekire, kandi jenoside mu by'ukuri ntabwo yari kuba, ntabwo abantu bari kwifata gutya bagiye kwica abandi hatabayeho agasomborotso rero bagombaga kugashaka. Ako gasomborotso rero bagombaga gushaka, nta kundi bagombaga gupanga uburyo baza kwica General Major Juvenal Habyarimana wari perezida w'igihugu. Mu mugoroba wo ku itariki 6 radio televiziyo Libre de Mille Collines RTLM, iyi radio yatangiye gukwirakwiza ubutumwa ko abakoze ubu bwicanyi cyangwa abarashe indege ya Juvenal Habyarimana ari FPR Inkotanyi, ariyo igisirikare cya FPR Inkotanyi cyarashe iyi ndege. Mu by'ukuri ubu butumwa nabwo bwari bwarateguwe mbere yaho. Umwe mu bantu bari bashinzwe gukusanya amakuru y'ibyaberaga ku rugamba, bari bashinzwe itumanaho, ariko bakoreraga muri unité nimba nayita bato simbizi ya jede y'ubutasi ishinzwe ubutasi mu gisirikare. Umwe mu bari bashinzwe itumanaho yatangarije African Fact na Mediapart, yabatangarije ko bamuzaniye ubutumwa nyuma y'iminsi 2 ibintu bimaze kuba, bamuzaniye ubutumwa agomba gutangaza, agomba kuvugira kuri radio, kwibi byombo by'itumanaho nyine, agomba kuvugiraho ko yafasha amakuru, yamenya amakuru ko ari FPR Inkotanyi, ko ari imaze kwigamba ko yarashe indege ya Habyarimana Juvenal. Ariko uyu muntu akavuga ati mu by'ukuri ibintu agomba kuvuga cyangwa script yahihawe n'umuntu ukora muri JD, kandi yarebye umukono amenya ko umukono ari uyu nguyu Aloise wari ukuriye uyu mutwe, ko ari we wamuhaye ni kuko umukono wari we. Ni kuvuga niwe wari wateguye ibigomba kuvugwa ko ba intercepta no kuva urabizi hari uburyo mu gisirikare abantu igisirikare kishobora kwinjirira ikindi gisirikare mu itumanaho ryabo kikamenya amakuru bari kuvuga. None amwandikira script avuga ko agomba gutangaza ko yumvise cyangwa yakiriye ubutumwa cyangwa yinjiriye ubutumwa bwavugwaga mu byombo bya RPF bari kwigamba ko ari bo barashe indege ya Juvenal Habyarimana. Ako kanya rero murumva mw'iryo joro nkuko nababwiye jenoside yahise itangira. Ibi bigaragaza ko n'ubundi jenoside yari yarateguwe, niyo mpamvu yahise itangira ako kanya. Ikindi nuko uyu Aloise yaje kuva muri Cameroon ku itariki 8. Urumva inama yabaye ku itariki 6 n'itariki 7. Ku itariki 8 nibwo yavuye muri Cameroon aragaruka akomeza akazi yarashinzwe, ndetse mu mpera z'ukwezi kwa 5 bamwongereraho n'inshingano zo kuyobora igisirikare cyangwa batayo brigade yakoreraga mu mujyi wa Kigali. Uyu Aloise Ntiwiragabo akaba ari mu Bufaransa aho yahungiye, aho yakomeje kwihisha ubutabera kuva muri 1994, ariko ubu ngubu akaba ibirego bye
ikirego cyamaze kugera kuri parquet national antiterroriste yo mu Bufaransa ndetse no muri OCLCH. Hanyuma batangiye ikirego kugira ngo barebe uburyo bazakurikirana uyu Aloys Ntiwiragabo ku byaha aregwa, harimo ibyaha by'iyicarubozo, harimo ibyaha byo gutegura jenoside no kuyishyira mu bikorwa. Ndavuga jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda mu 1994. Mu by'ukuri aya niyo makuru twashaka kubagezaho, ni incamake gusa, ni inkuru ndende. Umuntu ushaka kuyisoma yajya kuri africanfacts.org akasoma inkuru irambuye irahari, kandi ikintu igice cya mbere, igice cya kabiri nigisohoka tuzabikibagezaho. Ngayo nguko nshuti bakunzi ba Rwanda News 24, niyo nkuru twashaka kubagezaho aka kanya. Turabasaba gukora share, subscribe ndetse no gukurikirana ibiganiro tora tubagezaho. Ntimwibagire gukora like na comment. Ikindi kandi mu gihe cyose ushaka kumva ibiganiro tubagezeho, nyaboneka turakwinginze uzajye wumva ikiganiro ukirangize. Nimba uzi ko utari bucyumve ukirangize, uzajye ukihorera, kuko n'ubundi ntacyo bimaze, ntacyo bitumariye, nawe ntacyo bikumariye, kuko ntuba wakuyemo amakuru y'ingenzi. Ciao ciao, nakagaruka. Imana ibarinde.